Ntabyo meze mushaka se yakora. Kushobora kudukanga. Ndakudukangara. Umuntu ari umuziki. Uzimo kumanywa. Uri gukangana. Uri gukangana sha. Bimeze fresh. Kuchera na akazi gira. Nako bose. Sanzwe ukora iki? Akazi kose nagakora nari. Ubwo akazi. Ari tayari. Ngiye kwica abantu. Ntago nakwica abantu. Ntago kazi ko kwica ngo ntabwo nkari. Ukora kahe? Akazi y'umuntu misiri najyamo Shaka abantu bacuka. Rero mu akazi karimo akazi nabo. Ngaki? Ntago nagakora. We tugende urabibona tugeze. Hari ikindi cyazo ufite? Ona ari tugende n'abasi. Hari uko tugireyo turebe. Utari? Tayari nari. Umuntu utari shaka. Ife. Cyara. Umuntu rayizi. Nta mbundu. Ayo. Kirigi. Bose imbunda. Tugiye kwica abantu. Izo umuntu kugenda umuntu agahita baniga biwa. Iwanyu mwaraniganaga sha. Oya nyine ari ukuntu umuntu yakwitosa agahita. Ni viziyo tugende mwereka akazi. Byanyu nayo banari. Uratinye gukamagarika nta nubwo nawe uko ntako bugira. Ubwo basi bumeze gute? Hagarara hariya sha. Wewe. Hariya. Hagarara hariya tuvuga ku neza. Aze ko ushaka uri umusazi. Cya ibi bipantaro. Ubundi uri muzima. Mbere nambere uravuka cyo. Nese hari gahunda dufitanye uranshinzwe. Uranze? Ha gahunda afite nawe nyine. Uranze se? Nanjye sinkuzona ni mpamvu yo kumagarika. Umuntu umavugisha gutyo uramuzi. Ahubwo umuntu uri kubwira ibyo bintu uramuzi. Ko watuje mwana. Nuko bwira uramuzi. Ariko cisha make yatuvugane. Cisha make. We. Agenda gati. Nacije mu kitwa vuga. Ariko se sha. Bimeze ubundi makamba. Bimeze bike. We umva mbabwire. Igihe buriya kumva nubwo bose mba nitonze hari ukuntu mbwira umuntu yakanga kumva ariko iyo yanze no kumva
buranshobora gukubita ikintu bagahita bansaka inyundo urumva niyo noreba nk'iki uzi ko wajya bitazi uruzungu mwana nongiza kuvuga niho bwa mbere nabona izi mbogege nk'izi ngizi kuba mvuye mu burayi wanyumvira idagera warangije kuvugaho nta kintu uvuga mbere na mbere ibyangombwa byawe azatereka amazi nkubaza uranyaka ibyangombwa nkande nk'umusazi duhuriye mu muki nk'ikisha zamura mwana zamura akose sha ushinzwe ufite agasuzuguro kenshi ushinzwe iki ufite agasuzuguro kenshi sha wajya ubundi umuntu abanza kunyorosha mwubahire iki sha uranzi mwubahire iki umuntu abanza kunyorosha uzi icyo nshinzwe Yesu nshinzwe ushinzwe aho nani mapfe gusobanurira ndumva atari ngombwa ndaba gusobanurira miki rero nkubwire nkoraho ufite akakamari tureke gukomeza ibintu ntago nyamana injiji zitazi uruzungu urumva icyo ni ikizungu uri kuvuga ntacyo buriya njyewe buriya nuko buriya reka mbabwire kumva nari mwimbereye neza cisha make cisha make we nkoraho nawe ushaka utamunyorosha nagabiza Inuzgalaza kalizaga ushaka kugenda hano genda kusi karibyo nababwiraga ubu genda nyine nababwiraga ngo ubundi mu magariki biki ushaka kugenda agiye rero rukankubwira nubundi amasaha n'umundi yafashe reka nisubire inyuma nitahire nubundi amasaha no bere na mbere umukandara nawe kunze wowe banze umwe ese ubwo ndagenda nambaye iki kura mushaka mabura nani nyamwe n'abajura b'ingufu na cyamereza kuramo aho ufite miki ase kari iby'akazi naringiyemo ubwo nabyo ni ngombwa wowe ukora ubwo nabyo bwo birakenewe wunguramo aho ngaho niba ntagiye vaga zamura nereza mwana fungura mwana sana hano ngamo itonde bino hano igize kandi zamura sha nta kindi kintu mfite pe abe namba ariko se ariko nose base reka mbabwire mwamaye simukadi nkazanka simukadi nari mbabwiye ngo rwose banyakubahwa kumva mwama simukadi maze nkazigura indi nta kibazo bagiye ku cyicaro wowe umwana nkawe utunga telefone ese umwana nkanjye kagenda sha cyajurira se genda se wese wawe garuka hano garuka ushobora kudukangara uri gukangana uri gukanga ndishaka inuzgalaza kalizaga siko byari binyishe neza bifite n'imbunda cyakoze narokotse nyinshi ari kururwa rwari rundangije burundu ko wagira ngo bankurikiranye
hasi kukimara kuki ubyemeye ko murana bariya abantu ndazi iyo bandasa muri iki gitondo nigiriye mu kazi ako se ubundi buriya bariya baje buriya nawe umwugara abantu bafite n'imbunda ko bakwica neza uzi ko nta n'ubwoba bagira ndababwira ngo nabakoma akantu bakansaka inyundo nabo bakazamura imbere ariko se urumbire kandi bigenda gutya se ariko umugabo agomba kwigira akiburaga ariko mumbabarire rwose nimwongere kundasa rwose ubu mugiye kongera ko mundase ko uriya muzimu tubonye nawe wawubonye oya nimwongere kundasa namuzahaye tukurasa mwana ho nta muzimu urabonye mwaka umuzimu wawubonye nawe umuzimu se njyana umuzimu njye nabonye ngenda bizi njyewe hari umuzimu njye nabonye ntuteje wa muzimu mwana uduteje wa muzimu reka njye akira mani musa nongeye kuduteza uriya muzimu sibyo wihangane urakoze cyane buriya nanjye buriya ninjye wari umubateje ninjye wari umubateje wabarire rwose ni wowe wabarire nawe ubundi ninjye wari umubateje ja uyamwe nta kibazo nawe ubundi mujya God have mercy upon us.